twashize hamwe ake agomba tozo rukundo shuti abateza matwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga wa Benevolencia. Museke Weya ihita kuri Radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Duherukana Gasore avuga ko aje kureba abana Chantal amwirukana nk'udashaka kumubona hafi ye. Amaherezo byarangiye bite? Zani nkawe yari yitambitse imbere y'umukazana mubuza kujya ku kazi ngo abanza mu meseri imyenda birangira yigushije ataka ngo Josiane aramuhutaje. Aha, nzaba ndorada. Ibyo kwambara ubukeye se bigeze he kubwo yari yasuwe na muzatsinda yasaga n'udashaka kugira icyo atangaza. Umujinya ari wose agahitamo kujya kwikingirana mu gikoni. Yaje gucura urukase, reka ntangire mwiyumvire. Kaso rero hari ikintu numvise ari ngombwa ko tuganira. Numvise ngomba kugusaba imbabazi kuri kiriya kibazo cyawe ejo hagati yanjye na mama wawe. Ni byiza none ubwemeye amakosa ngo ubundi si imyitwarire nk'iriya wayitewe n'iki koko Josiane? Ugombe kuba unyumvise nabi ariko nta makosa nemeye kuko nta nayo nakoze. None se kuba ushaka gusaba imbabazi bivuze iki? Si ukwemera ko ejo utaje mama? Ariko si ko byagenze n'ibyo yahimbye Gasore. Mbese we numvise bivugira ngo sinzi ko musunitse ntabishaka. Mama, umubyeyi w'umugabo wawe koko? Gasore rero ndumva ushaka kwihuta mu magambo. Noneho reka niguca kure nkubwire ikibazo gikomeye mfite kuva nagera muri uru rugo. Kuva wagera muri uru rugo? Kuva nagera muri uru rugo se nigeze ngira amahoro. Ariko noneho umutima wanjye ntugiye kubora pe. Nyuma y'igihe narahisemo guceceka, noneho niyemeje kuvuga. Ubwo bimeze gutya ko numva ari kureka ikibazo tukaza kukiganiraho mu kanya na mama mwakigiranye hari nkabasha kumva impande zombi. Reka mbanze nkubwire nduke niba ngombwa ikibazo kuza kukigarukaho ntapfunwe ibinteye. Intandaro y'ibyo waje ugwa mejo mukecuru yihereje ngo ndamuvunye nta yindi nuko ngo ashaka ko ndeka akazi. Ibyo bintu se mukecuru n'umubeshye yarabivuze Josiane? Kubivuga gusa. Kandi kuri we kujya ku kazi kwanjye ari ukujya mu bitamuhaye agaciro. Icyakora ndumiwe kuko. Wari wumva iki? Ko ngo ngomba kwicara mu rugo nkajya mutekera nkanamumesera. Nanjye ngo kwicara mu rugo ubanza aho arashaka ko mpinduka nk'umukarasi. Ariko se Josiane nawe ujya ugerageza gushyira mu gaciro mu masoko atenda muzi neza kukurusha. Urumva inyuma ufite yo kumubeshyera ari iyihe? Nanjye niyo yanyobeye. Aha. Ariko burandaza kumubaza. Uramubaza se ngo abyemere. Kuki se umutekerezo ugashaka no kunyinjizamo ko ataza kubyemera? Urahanura ngo se ko numva usa n'uwampinduye rubanda hafi yo kunshogoza nkaho ntari umugore wawe. Ikibazo usaba kiri ko nawe ntukavange ibintu Josiane. Ubundi se wamenye uti ibibazo mfite usigaye utananyikoza ntazi ibyubamo. Mbabarira basi Josiane, kuba amaze iminsi nabasha kubahiriza inshingano no kubera ko nagize akazi kenshi. Urambabariye se? Umuntu ugukunda ndakubabariye kandi rwose ndakumva. Ariko njye buri hari icyo nibajije kiranyobera nyiranda. Igiki se Rita? Njye kuba muganga yajya kuvura mbaruki ya kampeza ndabyumva rwose. Ariko se nkaye mwashakanye buriya kucya gusohoye. Ntukibaze byinshi ku mabwiriza ya muganga Rita. Buriya abafite impamvu wakumva gusobanuriye. Ariko wa mugane ko tutaniganye. Gusa rero kuvuga no gutaruka nyirandatwa. Mbaruki ntabwo afite ijisho ryiza. Imana idufashe rwose akomere. Muntu utifuza ko hasi ubundi yagira ijisho ryiza guterita. Reka twizere ko mu byo muganga mukorera harimo no kumwumvisha ko kwiyanga atari igisubizo. Nawe nashyiraho akahari mbaruke aramwumva. Ubu si yo muzatsinda atahabangwame n'urugi rw'igikoni tumukure mu kiziriko yari yimanitsemo kuko akatarashira. Ibintu biba bigeze he koko? Imana ntiyashatse ko igikoba gicika nyine. Kandi ni ukuri nawe komera birumvikana ko umutima we washegeshwe n'ibyo waraye ubonye. Urakoze cyane nawe kubumba hafi mu bihe byose Rita. Nshuti nicyo ziberaho. Ibyanjye nawe se ntubizi hari icyakubabaza kikansiga nyiranda? Rita, ndaremerewe ku mutima. Birumvikana ariko ihangane. Iyo ni iby'ukuntu urugo rwacu rumaze kudindira bikomeye kandi bitari ngombwa. Ihangane nyiranda. Rita, sinzi rwose icyo nakubwira ubu ngubu. Ariko muri byose ndagushimira ko wahitwaye igitwari. Rita, ndakumva. Ni ukuri nari amabuye. Wari amabuye bambi. Ikindi gushimira ntaza kubyibagirwa. Ni uko warebye kure ntubu mwasamo ngo mbarubukeye yabe yarakwanduje. Aho kuva amenye ko aheheta, ntaho yari kunkura.
kugira ngo byo ntiyabigerageje se kwanyuze mu bitoroshye ugacwawe bivugwa se muvande komera byonye n'ukuntu kubasha kwakira ku mugabo wanjye yanduye nifuye kukunca inyuma sinzi niba wumva imbaraga byantwaje ni nyinshi cyane bikomeye ariko warabishoboye kubishobora byo nari nabishoboye ndetse numva nkomeye ariko se kuki akomeje gushaka kunca intege yanga ko tureba mu cyerekezo kimwe ngo dufatanye ubuzima bukomeze none akaba yari yahisemo kwiyahura n'urupfu rukaba rwamwanze kuba atapfuye byo n'Imana yakinze ukuboko koko hari ikindi se umuntu yavuga ubu se nta bandi tuzi barwaye kandi bifata neza ubuzima bugakomeza ndetse ahubwo ntubazi njye simbazi rero igiterambaro ukiye kwitwara nawe bikageza no kukwiheba nta kindi nipfunwe yatewe no kuba yaragiye mu ngeso mbi akahavana uburwayi none se rita ntumva icyo njye neshema nabatamuriza tutakoze n'iki koko ngo tumube hafi kuki ataha agaciro imbaraga bidutwara tumugokera ariko uko biri kose njye numva nawe atekereza buriya bitinde bitebuke umunsi umwe azabashimira uwo munsi nguru bizaba yarebye hejuru ndatwa nawe reka basi twe gucika intege twizere ko bizashoboka gusa icyo nagusaba rwose uzamurushe neza nk'uko n'ubundi wamye uyimurusha ntuzamutererane yewe naho umure rwose njyewe nyirangira twose nzamutererana n'ubwo wagira ngo niwe nteka abanduma bavuze yewe ariko ibyago bigwira abagabo koko ngahuri Rutagana nawe muzatsinda rwose namwe mumbwire mumbwire rwose bigenze biteze kandi karimanzi njyewe rwose cooperative yanyu nayemeraga ariko itangiye kujya yimika akarengane gusa do mundebere namwe baruwa mpawe ndi mwiki ngo mpagara ikibakazi ko gutwara imizigo mutekereze ukwezi kose kandi ariko jye numva niba hari icyo tumva cyangwa utakiriye cyangwa ukeneye gusobanuza aho kuza kuri jye na Rutaganira ahubwo ari kuvugana n'ubuyobozi bwa kwandika ngo mbanze nitekerezeho ngo koko maze iminsi ngaragaza ko inyungu zanjye zihabanye n'iza cooperative nk'ibisamatiko koko kandi byanze bikunze ibintu namwe hari icyo mubiziho mboye kuba hari icyo tubiziho byo nibyo ariko kuvuga ko ari amatiku byo ngira ngo urayivugishwa n'umujinya ariko nawe urabizi ko tutagira amatiku rwose cooperative tugira rwose nta matiku igira kirazira rwose ibyo murivugira umuntu aba yarafashe imyenda n'ibiki n'ibiki ndeke gusa nta kintu iby'imyenda byo n'ibindi bindi ariko nawe urabizi umaze iminsi ufite imyitwarire yotutera gusenya umwe bwa cooperative ntubizi se tuvuga n'ibiki muzatsi urakoze muzatsi rwose kuvugisha ukuri ntibyica umutumirano ubwo ndazira ko navuze ko abanyamuhumuro bafunguye banyura muri bene bo bari muri cooperative bakayisopanyiriza kari amakuru natangaga se gutanga amakuru n'icyaha ubwo ndize ayo makuru wari wayakuye he karimanzi nari nayakuye mu bantu ntibivugwa hanze aha hose se mu mutima wawe nawe urabizi ko ayo makuru ariwe wahimbye sibyo karimanzi urangiye umbwire ko kwita abanyamuhumuro amazina bambura uwo muntu ingaruka zo kwita abantu amazina bambura uwo muntu ntuzize yewe nanjye nari ndosa bo nirukira n'uguhungira ubwayi mu kigo ubundi se ko ariyo yayo niki washingiye ujya kuvuga ko hagati y'abanyamuhumuro n'abanyamumanzi bafunguwe abanyamuhumuro ari bo bazanye ubugome bwo kongera kugira nabi ariko muzatsinda Rutaganira uretse kwigiza nka mwe murabiyo bebe icyo nzi cyo nuko muramutse mushyize mu gaciro mugashakisha amakuru mwamenya ko mu banyamuhumuro bafunguwe harimo abagarutse ari impyisi mahuma zije kurya abantu munyemazi twataramye wikisha ndabeshya sibyo mvuga soko si kubanza uhanwaho gutekereza ukavurira ibiti mu matwi karimanzi rwose ntago uzi ko imvugo nk'iyo yambura abandi uwo muntu yitwa itesha agaciro ibi rero mbyanga kubi mana yanjye karimanzi abantu nkawe nkatwe kuki utumva ko icyubahiro ukwiye nabo bagikwiye koko soso uradira avuga ntago usinzirira ntibishoboka se burya witwikiriye naho urimo kurira haba iki ko mbona no mu cyumba cyawe hari akajagari hari uba barase kandi urarwaye Viki mbabarira usohoke hehe siki kuburira se bifite aho bihuriye nanjye basi ngo nkusabe imbabazi soso wowe nyorohera sinshaka kuvuga byinshi nkorera icyo ngusabye ugende kandi usige wegetseho
Bunubwa kanga unsohora. Ntacyo reka nubahiriza icyifuzo cyawe ari kumenya ko bimbabaje. Uko biri kose kukubabaza ntabyo naramukanye wihangane. Gusa niwumva ushaka kugira umuntu ubwira ikibazo cyawe ndahari kandi niteguye kugutega amatwi. Urabyumva? Nabyumvise wirirwa. Ok. Reka basi nsige nkufungura idirishya ubona kuka. Viki, uretse kugenda icara gato basi. Ugiye se? Viki, ndashaka kumenya impamvu y'imyitwarire yawe kuri njye. Yumva se nibura ko wemeye kuvuga? Gusimbwira icyunga ya ntacyo nkinzi. Ni ukubera icyo ukomeza kungaragariza umutima mwiza niyo ngushwanira. Ngo? Mbwira. Bo, icyo ndakigusubiza nubwo atari cyo nari ntegereje. Hari impamvu ntakugaragariza umutima mwiza se kandi kuri njye isano dufitanye isumba ubuvandimwe? Ikibazo gusa ni uko mba mbona uri mu bihe bikomeye ariko ukaba utabasha cyangwa udashaka kugira icyo nsangiza. Ntunyizera se mbimenye basi? Ibyo se ninde ubivuze? Njye uko biri kose umenye ko igihe cyose ibibazo mfitanye na papa bizaba byandenze ntazabura kuzaho kwegamaho ngo nduhuke. Naho ibyo urimo kunkorera byo ko ntaguhatira kugira icyo umbwira se niba wumva bitaraza. Ubwo nta kundi nzagutegereza igihe cyose bizasaba kugeza unyihambuye. Shasoso humura rwose, sibyo? Viki. Ngira ndakumva. Ndabizi ndakugora ngo usabye imbabazi. Shahumura. Ugera hano ahubwo. Ni ukuri ibintu birimo kumbaho birandenze. Soso humura, humura rwose. Humura soso, uzi ko duhorana. Ube impande igihe cyose, shahumura. Nta kitagira iherezo soso. Bizashira wirira. Ikibasumba na Maribori. Ubundi dukwiye kwiya felicitation gahunda yacu nigenze neza koko. Rwose patro, kuba twaganiriye bisesuye tukaba twahaye imikoranire ya Meromari n'uruhande rwanyu umwuka mushya kandi mwiza, ni ikintu gishimishije cyane. Ngewe sinabibahisa rwose ntabwo nisimbye. Wiki? Meromari arabyise, arabyise cyane. Ibyishimo byegereza igipimo, abantu bagiye kubyina bakabaruzika ati ndagiye. Kandi biyange atarayigira. Wowe se ubuyanze kwica gusa nyuma y'ibinyobwa n'inkoko dukize imbere y'imbavumanyo? Yegora. None se ko muzi ko mu bucuruzi bwa Meromari ariho dukura amaramuko, abakiriya bari kuza bakaburubakira ntitube dukoze ishyano rikomeye muri bizinesi, yagombaga kugenda rwose. Ariko kuba tutabyinnye si n'ibintu byo kugira birebire kuva icy'ingenzi cyakozwe manyo. Kandi nubwo Maribori iha kwivugika ibindi, igitumye Meromari agenda ni uko nari nshyizemo indirimbo atibonamo. Ntiyakunda sinyora, ngo ni iya kera da. Oya manyo, iyo si yo mpamvu rwose. Mana yanjye we, manyo, urafitira rwose. Ariko muravuga ikimwe ko mutagira ubukatere bwo gusoma mitwa y'abantu nko mu gitabo kirambuye. Iyo yuzuye akavuga ko ataka atazindi babyina batunga intoki aho ntavuze ko ntawe dananira kutibyina. Ese waretse izi maka tukazihagarika manyo? Babarira. Ubu koko tube twaganiriye neza, bize kurangira dutikura koko? Yegora. Rwose patro, nkaho nibura yavuze kugashya wakoze uyobora ibiganiro neza. Kandi Maribo wongeye ko manyo uri mu biki? Hagiye naringiye kuvuga nkwikira. Naringiye kuvuga kugashya kaduta ko kibanga yakoze ayobora ikiganiro. Maribo, wowe na Melodi nabemeye namwe muri abakwanda. Gute se mama mutasaba? Mba mbasabye ko nk'ikintu nitiye mwahitamo hagati y'ihene ivuyeho uruhu n'igenda n'amaguru, mwe mwamuhitamo igenda mwibahasha. Bose n'abana. Wamuretse se, muri abahasha se harimo ibikoresho by'ibanze bikora inkweto n'amasakoshi bingana iki? Mwumva kandi gacya se. Nako ndataka ko ari mwe mukavugaho, kuko ni mwe mwarangaye ntimwakabona. Ndakahera. Uyu munsi sinaye nawambariye se, iyi mukondo wadi nakora ntibyemeza. Njye ntacyo navuga abaza patro wemereye kukureba uko wakabaye nta soni biteye amaso. Kundeba se ni ikibazo? Maido, ese riwa wameze gute? Ndahira ko umutima wawe utarimo kumpa amashyi avuga nk'ikamupakurura amabuye. Mbo, urebye wambaye neza da. Gusumba bane nuze kujya kure hano udahinduye imyenda. Ifiki? Imana yandemye neza yaribeshye se ku buryo nagomba kwihisa. Se kubanza ufite isoni zo kuvugira imbere y'amayobozi ko ndi mwiza Mayido. Ariko nawe urabona ko ako gapira kagaragaza inkokora zahindutse umukara kubera mukorogo kisha ibintu manyo. Ubundi icyo atuka inka aravuga ngo dore icyo gitebe cyayo. Ubu se amabara atwaye iki ko ajyanye nayo ku ntoki? Urabona inkokora n'inkondo bidafitanye injyana.
Icyo kora wa muganita? Wababwira ukuntaya mabara ukuntakye yute kumfata guhabora abaduda babiri bari bihaye kuntangira bareba nk'ibihugu. Reka da. Ibyagenze bite? Nagize nyane. Ende niba mukeka kwizina kidange dahindiwe bodaka n'ubuta ngiye kumva ndondogo d'umukaratika ufite umukandara wa black badi du n'umukaratika rekera aho rwose urumva umeze ute se mbarubuke kutansubiza ubwo ntonyumva Ese mbaruki ubone iki gituma ushaka kubabaza umugore wawe ugukunda koko Gahore ugiye kurirasa kandi wabonarizwa nuko abuze intege zo kumfata mu muhogo hari ikindi Yaranda iki se ndagusaba imbabazi ko ejo nakubabaje nshaka kwiyahura Ese bambe yo kandi ndagushimira ko ubwo nashakaga urupfu wowe washakiye ubuzima ukaba waranzanye kwa muganga ntumva mbarubuke umusore wantekesheje umaze kumugaza ihangane nyanda ihangane rwose ihangane wirira hazahangane wimucyura nyanda hazahangane umafite ikirunga ku mutima yewe nyanda kwasezeranye kuzabana mu byiza no mu bibi ariko ibyiza narabikwimye ibibi mbikubishuro nyinshi urimo kwigamba ariko nyina ndatwa ukagira imana ibyo uvuga birumvikana ariko mbabare urekeraho mureke ivugira rita we wenda hari yambabarira iranda umwana wanje shemarihe ngo nawe musabe imbabazi wese utarataye umutwe kubera wowe yavuye hano sinzira asa n'utazi yajya ariko mukanya uragaruka gemuye barubuke kumva akabaro kawe karumvikana ariko gerageza kwihangana ntabwo byakunda rita we ihangane ubu nzasubira kubana n'umuryango n'abaturanye gute nyuma y'ibyo nakoze koko wakabimenye ariko kumubwira byose cyo gisubiza nyiranda mbabarira mvuge rita basi fatira umwenda mu kanwa ushinge amenyo amarira yo ntiwayabuze Nta mbabazi nkwiye umugore wanjye namwishe yanga kuvaho Baruke Gusaba imbabazi kwawe ntabwo bivuye ku mutima Ndi kubibona ko bitavuye ku mutima rwose Bivuye ku mutima uri mukuru urabyumvura bibona nyiranda Baruke Ndakumva Rita Nyamara ikintu ukoze ni icy'agaciro gakomeye kandi wakoze n'ukuri Rita Ndakumva Nawe ntukaba umupfu Kuba imbabazi asaba se zivuye ku mutima urabipimisha iki Nyiranda Ikise. Ejo narebanye n'urupfu mu maso ku buryo ntazongera kurwifuza bibaho. Ntuzongere rwose. Kandi uzabibona sinzongera kurukangisha na rimwe. Ibyo bavuze rero ko ngo ikinyago gisuzuma umugisha. Ndarubuke. Ndumva. Urumva? Ndumva. Rwose byakubayeho urebana n'urupfu mu maso nk'uko ubivuze. Bikubera imbarutso yo guhindura ibitekerezo burundu. Nyanda. Tekureba udahumbye. Ariko murabizi uku kurebana n'urupfu mu maso kwambara ubukeye nk'uko abivuga se biramubera imbarutso yo kwiyambika ubutwara kongera gukunda ubuzima cyangwa urwishe yankarura cyayirimo iri jambo risa n'irikomeye rya nyina ndatwa seryo naho ubutaha yice maze kumva cyangwa na Musagara Andrea Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788883816 cyangwa ubutumwa ukabwohereza kuri internet kuri adresse ikurikira musekeweya@yahoo.fr Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo musekeweya Rwanda kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu www.musekeweya.org kuri urwo rubuga kandi uzahasanga ibice byose byahise by'ikinamico musekeweya musekeweya imuhumuro n'amazi hakimitsi ngeza mahoro musitangwe
harurwango nzimera Kongiye kubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose nshuti mwese muduteze yombi abari mu ntara y'amajyaruguru abari mu ntara y'amajyepfo abari mu yuburasirazuba iyuburengerazuba abari mu mujyi wa Kigali abari mu bihugu bidukikije n'abari mu mahanga yakure mudukurikira mwifashishije ikoranabuhanga mwese mwese turabasuhuje kuri uyu mugoroba Musagara Andereya arakomeza ikiganiro agiranye n'abakunzi ba Musekiweya abo mugiye kumva batanzu uhamye kucyo Musekiweya bafashije mu mibero yabo ndetse n'imibanire yabo nabandi Amazina yanjye nitwa Marembo Sirasi naturutse mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma ngere ari ikintu Musekiwe yayamfashije maze imyaka myinshi isaga 10 nyumva Musekiwe rero natangiye kuyumva nari ntarize kubera imibereho data yarandwanije cyane bituma ntakandagira mu ishuri nkajya nyumva ariko ntashobora gutanga igitekerezo kwari ukumva gusa kuko ntari nzi rimwe guteranyaho kabiri naje gukora rero numva nzaba umwicanyi ukomeye Ariko Imana iza kufasha ishyiraho Musekiweya bituma noneho mpinduka. Ubona babariye abantu bose bangiriraga nabi data mba numva rwose mubonye nana muhobera nubwo yabacitse amaguru n'amaboko ariko ari data numva namukunda. Nabandi bose kandi byamaye kubana n'abantu bose abo duturanye abo dukorana abo tugendana nta muntu njya mbanira nabi n'ungerageje kumbanira nabi ngerageza kugira ngo mwigishe kandi mucire bugufi nubwo yangirira nabi nge nkamwereka ineza kandi nta n'umutima w'inzika nk'uwo nari naravukanye murakoze none se ubu ngubu nyuma yaho Musekiwe ya igufashirije uko warahindutse nk'uko wabitubwiraga iyo usubije amaso inyuma usanga uriya mutima wa kinyamaswa wumva waraturuka gahehe uriya mutima wa kinyamaswa sina wose mwibere ariko kubera ko hariho ababyeyi bacu batubyara mbona bari barimitse urwango kuva kera ndetse bakagerageza no kugenda barubiba no mu bana babyaye tugakura batubwira ati bariya ntimukarahureyo ntimukajyeyo si ubwoko duhuje bariya n'abagome kugiye bakumvisha yuko abo mudahuje koko hari ibyo mudahuje bakakubwira ati buriya bagira inzika bagira ubugome ntukajyeyo ariko giye kuko abo bana twabaga turagirana amatungo nareba nkabona dusonzera rimwe turarwara twese twese turuhangayika kimwe ibintu byose nkabona turabihuje nkakura nkora ubushakashatsi ubundi se ubwoko ni iki Niba ushonje se bwakugaburira niba urwaye se bwakuvura ubuze bwakwishyurira amashuri noneho nza gusanga ibyo data yankoreraga nyitirira ko tudahuje ubwoko uwanyitire nawe akambwira ngo mwana wanjye wakagwira yaranyiza akarenza hicumu nza gusanga ubwoko aho umuntu avuka nibyo umuntu yize bidashobora kumwubaka mu munyarwanda mwiza noneho nza gusanga yuko gucira bugufa abandi kubana nabo gukunda abantu bose kimwe utarebye aho umuntu avuka cyangwa icyari cyo ari wo munyarwanda mwiza ari nawe ushobora kuvamo umukirisito mwiza ubu rero nkunda abantu bose kandi nabo barankunda nta muntu ngira nanga ubu ngubu n'ujyageje kunyanga nkoresha uko ushoboye kose kubyo tuzabishuti murakoze urakoze cyane kumvaga ubuhamya kucyo Musekiwe yabamariye cyangwa se kubo muzi yaba yaragize icyo imarira murakoze amazina yanjye ni Seburakiye François nkuko nababwiye ko ndi umurezi Musekiwe ya hari nk'amasomo tugenda twigisha muzi byabaye mu gihugu cyacu muri 94 nubwo ntari navuka ariko kuri akuntu ngenda mbyumva nanjye ndabisanisha bigatuma mbyumvisha n'abana mu isomo no mu bibazo duhora nabyo buri munsi twifashisha Musekiwe ya sinjye ngenyine ndetse n'abagenzi banjye tubana bifashisha Musekiwe ya bigisha abaturanyi ndetse n'umuyobozi wacu haba ari harahose ngenda sanga Musekiwe ya ariyo bimakaje imbere mu gukemura amakimbirane yabaga ari hagati mu miryango yabo murakoze cyane wese ku giti cyawe hari ubuhamye waba ufite bw'icyo Musekiwe yakumariye Musekiwe ikintu yamariye cyane nuko yafashije kwiyadabuta muri sosiyete nkikemura ibibazo aho ngiranye ikibazo n'umuturanyi cyangwa se ari uwo dukorana icyo giye Musekiwe yiranyubaka nimba ari umujinya nari gufata ntagomba nyufashe kubera yuko ufite abantu bifatira mu buzima bwanjye gomba kugenderaho barakoze cyane abakunzi kubahamye batanze mbere yo gusoza reka dushimira abari banditse bose tutabashije gusomera ubutumwa kubera gahunda ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye namwe abari baduteze yombi mwakoze cyane dukomeze dukomere ku ngamba zo kwirinda COVID-19 bityo turengere ubuzima bwacu n'ubw'abandi kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga Musekiwe yai muhumuro na mamanzi Tinggal sama orang, bukan tangguh. Harus bangun di sini.